Inkuru nziza TV. Noneho nirukanse kugira ngo mbere yuko ntangira ikiganiro mu cyatumye nkora n'iki kiganiro, impamvu y'ingenzi n'iyi irimo, reka ariyo mperaho kugira ngo nkorere ubuvugizi uyu muntu. Bamwita Marie Chantale, umwana w'umukobwa yaranyandikiye, akunda gukurikirana ibiganiro byanjye kuri ari no mu bitaro, akunda kubireba, aranyandikira mbwira ikibazo afite, mvugana na dokiteri we ndamwumva. Mu nkuru ndaza kubasangiza, ndaza kubabwira mu mafaranga nagomba kwakira ntaje kubona, nari narahize ko nzagenda nkamufasha kugira icyo mufasha mu by'ukuri, kugira ibyo mufasha rwose, kuko amaze imyaka 15 afite ikibazo cy'amagufa, ntabwo amaguru arambuka nkuko mubibona ku mafoto ndagenda nyabereka, nanabereke n'aka video. Afite ikibazo cy'amagufa no mu mugongo, mbese ntahagarara ngo agira. Ikibazo kimaranye imyaka 15, amaze igihe yivuza, ababyeyi bararushye bararambirwa. Yambwira ko agira ikibazo cy'imiti, ikibazo cy'amagufa murya, ndetse no kubona ibyo kurya ari mu bitaro ni ikintu gikomeye. So nari naragambiriye ko rero amafaranga nagomba kubona bwa mbere kuri YouTube nzagenda nkayamufashisha mu rwose, ariko siko byaje kugenda nkuko nabiteganyaga. Ndabasabye kugira ngo rero muntize amaboko, dufashe uwo uyu mukobwa rwose. Ahari abantu ntihagakwiye gupfa abandi, nukuri mumfashe. Sinsabye ngo muyampereze, ahubwo ndaza kubahereza nimero ye. Iyo nimero niba ufite 1000 ukimuhereze, ariko rwose nambwira ko hari cyamugezeho bizanezeza cyane cyane. Mumfashe icyo kintu nukuri, Imana ibahe umugisha cyane. Yego, murakoze cyane. Yes, twongeye kubasuhuza abakunzi b'Inkuru Nziza TV. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe aho muherereye mwese, uri mu Rwanda, East Africa, Afrika yose, Europe, Amerika ndetse na Asia, mbese aho uri hose nyine utwumva nguhaye ikaze mu kiganiro kandi ndanagusuhuje. Niba utanameze neza ukurikiranye ikiganiro, ndakwifuriza kumera neza. Imana ikomeze ikurinde kandi izagukize muri ubwo burwayi urimo. Niba urwaye nta kitagira iherezo, Uwiteka azoroshya ubashe gukira. Yego, iyi ni Inkuru Nziza TV. Ndashimira buri muntu wese wakoze subscribe, ndamushimira cyane byimazeyo cyane. Sinzi icyo nabisobanura, ni urukundo rukomeye cyane. Uzi umuntu ugukunda atakuzi, ni ikintu rwose mpa agaciro cyane mu buryo bukomeye cyane. Njye nitwa Diedoni rero, birangenje no kuri kamera. Ibiganiro nakoraga ntagaragara, ako birangenje kuri kamera. Mwibaze impamvu rero itumye nza kuri kamera, ni impamvu ikomeye. Ni ukubasobanurira impamvu mumaze igihe mutabona ibiganiro. Impamvu ituma mutabona ibiganiro, nari maze amezi mwe mwabonaga hafi amezi 3, ariko buriya ni nk'amezi 5-6. Nanyuze mu bintu byinshi ari byo ngira ngo mbasobanure, nicyo kinzanye kugira ngo nshyire umucyo kuri iki kintu. Nabonye kuza nk'abahereza ibiganiro, ntabasobanuye impamvu yatumye mbura mutabona ibiganiro, kandi nasohoye itangazo, ariko ntabwo itangazo ryari bikuyemo byose. Nibyo bitumye nza kuri kamera kugira ngo mbashe kugira ngo nsobanure A to Z, mbese mbinjize mu cyumba cy'ibintu mazemo iminsi
bikomeye cyane navuga ngo Satani ewana yarwanyije iki kintu mu buryo ndaza kubisobanura nari maze igihe mu gahinda mu kababaro nyine ngiye ku A to Z kuko nabonye kuza kubahereza ibiganiro ntabasobanuriye impamvu nta respect nimwe yabirimo kandi kamem nge nubwo nari ngize mwanteye imbaraga mu kababaro nagize mwanteye imbaraga zikomeye cyane kuba ibintu byarazambye cano igeze mu bihumbi 10 nkaba mu gihe maze ntakora hakaba maze kwiyongeraho ibihumbi 3 ntago mbifata nk'ikintu cyoroshye cyane mbifata nk'ikintu gikomeye cyane nazo mbaraga kabisa nazo zataba abantu bankunze batanzi from nowhere ngomba gukora ibyo nibyo nje kubasoma buriya hari ushobora kwibaza igitumye nkora ikiganiro mukuri iki kiganiro mu byo ngiye kuvugira hano nta prank irimo bimwe bya prank abantu bagira baka byateye nyine kuri social media mu byenda mubibona umuntu agategura impamvu nanaje no kukikoresha ntatekereje kuzana undi muntu ngo abashe kuba yambaza nuko nta muntu numwe wumva umubabaro nanyuzemo ntabwo yabasha kumva ko nabinyuzemo bucece nta kintu ashobora kumbaza nta kintu ashobora kumbaza ariko n'urugendo nagendanyemo n'Imana ndetse nanjye ubwanjye n'abantu banjye ba hafi so rero nta kintu nabona nabahereza manda bubaha ndabubaha pe ndabubaha mu gihe gitoya namaze nkora from nowhere mugane wababandi ariko ukabona mu meza ngahe ugize abantu bagera ku bihumbi 13 ikintu gikomeye cyane nta kintu rero wabona uhereza abantu bagukunze uretse kubahereza icyo bagukundiye ndetse no kububaha yego ndahera mbere na mbere ndahera mbere na mbere uko umurimo nawujemo ngi ibintu ntabwo nabijemo nje kushakamo ibindi bintu birenze ngo ubustari iki nabijemo mpamagawe n'Imana gukora uyu murimo yansabye gusiga byose kugira nkore nyikorere binyuze kuri uyu murimo w'ikoranabuhanga yambwiye ko izabana nanjye ariko ibyanyuzeho byose icyiza nuko mbere yo gutangira ibyo nanyuzemo byose nagiye mbibwirwa kandi narabibonye n'Imana ivuga kandi ikanasohoza natangiye yarabimbwiye ubwo banza kutabyumva ubundi nari umuntu ni ibintu nkunda kandi numvaga niyo no kubikora mba naranabikoze kera ariko buriya si ibintu byo gupfa guhubukira kuzamo ubyikubitamo gutyo ni ibintu bikomeye pe uyu murimo urakomeye nkubwire ngo urakomeye ubwo natangiye ubwo yarabimbwiye ubwo ntangira kwitegura nshaka ibisabwa byose kugira ngo umurimo ukorwe kandi ugakorwa mu buryo buri kuri standard iriho n'iyabandi bagenda bakoreraho ubwo ngubwo ndatuza ni ibintu byangoye cyane ku buryo ari ukuntu umuntu afata ibintu akabishaka kubifata nk'ibintu byoroshye byavunye umuntu ni ukuri uwo muntu ukora ibyo bintu aba ari umugome buriya ndi wa muntu nishakiraga inkuru n'abatumirwa nkakora ibiganiro nka bieditinga nkanabiripotinga byose nkabe nk'exportinga byose nkabahereza ibyo mwabonaga
byinshi imbaraga zari ngiye wabyikoreraga. Mwarebye nk'ikiganiro cya Dorcas na Creva, byari ibiganiro birimo subtitle. Kubera ko nashaka bari bamaze kugira public iri hanze irenze u Rwanda, nshaka gushiramo kugira abantu babakundaga babashe no kumva testimony zabo, ubuzima banyuzemo. Byaramvunnye cyane kuko ikiganiro kimwe namaraga hafi icyumweru amajoro yose ndara ntunganya subtitle no kuzishyiramo, nararaga amanywa nijoro mbikora kugira ngo ntange ibintu byiza kandi biri kuri standard. Ariko umuntu from nowhere akaza akabigira zero. Kora ngura ibikoresho bisabwa kugira ngo umurimo ukorwe. Natangiye gukora mbere, nakoze ikiganiro cya mbere natangiye nyine kugira mu kwa cyenda k'umwaka ushize. Ariko nabikoze byose mwibanga bucece, kuko abantu kenshi ugiye gukora ibintu nawe baguca intege. Ariko nyine kubera ko nari nzi umpagurikije uwo ari we, nagombaga kubikora kandi ni ibintu nkunda, ni ibintu nkunda kandi nanashoboye pe. Ubwo bamwe nyine narabitaye, ubwo narabibaganizaga nkamuganiza akaba yasivye no koko uzabishobora. Nyine ukabona abantu benshi bibuzuye ni ukuguca intege, ariko ko niyumvagamo ubushobozi no kuba nabishobora, numvaga ko kabisa ngomba kubikora. Kandi ni ibintu nkunda pe, abanzi neza barabizi, majorite benshi bambwira ko bigoye bitazashoboka, ati niki se umwihariko uzanye n'uwe. Ndavuga ati nta kintu gishyashya ngiye gukora gitandukanye n'iby'abandi bakoze, ahubwo umwihariko ni personalite y'umuntu n'umurongo ushaka gutwaramo ibintu. Yego, umuntu umwe nagize rero wabashije kunyumva kandi akanshyigikira mu buryo bwose bwo kunshyigikira, kubera ko iyo ugiye gutangira ibintu benshi babona batakubonamo icyizere cyo kuba wabikora. Nabiganiyeho na ndashimira Papi Creva ni inshuti yanjye y'igihe kinini. Ndagenda ntegura gahunda yanjye bucece, nta nubwo yari azi ibyo ari byo. Ndagenda ntegura nyine gahunda, ibikoresho ndabitunganya, maze kubitunganya byose ngomba gutangira nibwo namuhamagaye. Ndagenda ndamureba turavugana, mubwira uko bimeze, arambwira ati wow, you can do it, urabishoboye kabisa, wabikora. Arabimbwira, arambwira ati ndavuga ati icyo ngukeneyeho rwose, aho nzagukenera ngomba kuzakubona mu buryo bw'ibiganiro. Arambwira ati ndahari nzagusupportinga. May God bless you my brother, warakoze cyane kabisa. Ubwo mugeraho ntekereza ko n'ikiganiro cya mbere nashizeho cyari icye, turakora. Ntangira abantu nyine batabyumva, ndavuga ati rero abantu ntabwo wabagenderaho, ugomba gukora umurimo w'uwaguhamagaye neza. Ndawukora, birakomeza, nkomeza gukora. Nagiye nganiriza abantu bagiye batandukanye, ndashimira Antoine Rutayisire, Imana imuhe umugisha, ni umubyeyi uca bugufi, kuko twaraganiye n'ikiganiro cyaragize, ariko nyuma yaho yarambwiye ati ufite umurongo mwiza, nuwukomezamo uzabona abantu kuko ntabwo ufite style yo gutwika nk'ibiriho ahangaha, kandi abantu bamaze kubirambirwa. Ugomba gukora ibintu biri positive kandi mu buryo bwiza. Ndanashimira umuntu bita Insabi buriya, Dr. Insabi ni navuga ko ari nkanjye wamugaragaje mu buryo buri gospel. Twakoranye ikiganiro, ndamubwira ati dushobora kuganira mu buryo buri gospel, kandi ndabizi ko hari ukuntu nyine nawe ibi bintu byumva cyane ko nari mbifiteho amakuru.
turabiganira ubwo ampereza umwanya turaganira no kuri buri muntu wese wampaye ibiganiro mu gihe cyashize ndetse n'abazabimpa ndabashimiye cyane kuko buriya abantu benshi ntago bizera mu bintu biri gutangira ariko mwaranyizeye mumpereza amaboko mumpereza support may God bless you buri muntu wese kabisa buri muntu wese imana imuha umugisha noneho ariko Clever akaba yarambwiye ati ibi bintu ujemo ni ibintu bibamo amashyari bibamo intambara nyinshi cyane nyinshi pe ariko nanjye nari mbizi ariko ngo kagabo gahimba kandi kataraza nabyemeye nigere kuri tele ni ibintu bibamo amashyari ndaza kubikomozaho ubwo ndakora urumva natangiye mu kwa cyenda mu kwa cumi ndakora mu kwa cumi na kumwe ndakora mu kwa cumi na kabiri maze amezi atatu mba monetize ariko ntarinjira aho ngaho mu mpamvu ya mbere yabaye yo kuba mutayirukaga kubona ibiganiro nko mu kwa gatatu ndabyibuka mu kwa gatatu tari kenya haboneka ikiraka nyine urumva ibi bintu iyo bitarabazamo amafaranga ngo ubashe kubona izindi support ubusabwa gutanga urifasha nyine mu buryo bwose urifasha mu buryo bwose haba mu matike haba kugenda he nyine byose ugomba kwifasha kuko nta kintu uba uri uburi kwinjiza nta n'izindi support ubufite zo kuba wagira ako ukabikora ku itariki enye z'ukwa gatatu haza umuntu ukeneye ko tujya gukora akazi kandi ku ruhande kujya kumukorera shooting mu Igisenyi ku Kivu ewana tujyayo urumva nyine ibyo ntabwo ari birimo kazi bisanzwe dusanzwe dukora nyine by'ibiganiro byari ibindi byo ku ruhande kugira ngo umuntu ajye abasha kubona n'ubundi bushobozi buturutse ku ruhande kugira ngo abone andi mafaranga agenda aza agufasha muri uyu murimo ubwo shooting ijyamo hari abantu bagombaga gukorera nyine mu Kivu ewana umunsi rero nibwo urugendo rukomeye rwatangiye sasa ubwato buba buraruhamye noneho mu kurohama abari baburimo bahita bagwa mu mazi kameramani rero kuko yari gushutinga mu kugwa mu mazi kamera ahita agwa mu mazi kuko ntiyabwo yari azi koga ahita agwa mu mazi noneho kamera iramanuka ihita ijya mu mazi noneho kubera ko atarazi koga abandi bahise bajya mu mazi kujya kureba ukuntu bagira ute bamurohora mu kumurohora bamuvanyemo bibuka nyuma ko kamera yamanutse yagiye urumva kamera yagiye kare kujya ntabwo bari kuyikurikira ngo babashe kuyibona ubwo ako kanya noneho ndavuga ati mana dore ko noneho ibintu bigize noneho birandangiranye icyo kibazo kivamo ewana ndavuga se zongera gukora nte koko zongera gukora nte ubu ngitangira mana urabyemeye kamera nakoreshaga iruhamye mu mazi imbere ihurizo rikomeye cyane ariko ndavuga ati nuko nguko noneho ubwo rero narakoze ubwo maze kuba imaze kuba monetize ubwo nko mu kwa cumi n'abiri yamaze kuba monetize ngenda negera ubwo bari barambwiye ko kwifunguriza Google AdSense ni account ufunguzi wamaze kuba monetize
igufasha kugira ngo amafaranga azajya yinjira kuri YouTube niho ajya. Noneho ndavuga ati barambwira ati iyo uyifungurije utabizi ushobora kubyica bakakwaka monetization. Ndavuga ati ntaba ari ngiye guteza ibibazo, negera umushuti wanjye usanzwe uba muri ibi bintu bamwita Sam Gakire. May God bless you my brother, warakoze cyane kabisa. Ubwo naramwegereye ndamubaza ati se ko nshaka ko nabaye monetization wamfashije ukanya applyingira monetization. Arambwira ati nta kibazo kabisa ndabigukorera. Arabigize noneho ari kuyikora abarambiye ngo none se kugiye gukora monetization, kugiye kwa applyinga monetization twebwe ngiye YouTube nyimaze migihe rumba ubwamera nkuri kuma advice ari kumugira inama. Arambwira ngo ubu ngubu YouTube kubera ko Google ari y'Abanyamerika mbere ntago basoreshaga ariko ubu ngubu basigaye basora. Abanyamerika rero baravuze ati Google AdSense, ubwo yarimo kubinsobanurira arambwira ati ubu ngubu dusigaye dusora 30%. Atari ko twebwe babizanye Google AdSense twarazifunguje urumva kujya kuyihinduza indi nabwo bisaba kujya gushaka undi ibyo bintu nk'ibyo bw'ibyo mu byo yarimo kungira inama. Arambwira ati ariko ku muntu ukoresha YouTube ari muri Amerika yafungurije yo Google AdSense Abanyamerika umuntu ukorera yo ntabwo igisora, ahubwo basoresha abantu ibihugu bikoresha YouTube bikoresha Google AdSense bifungurije mu bihugu biri hanze ya Amerika. Arambwira ati waba ufite umuntu uri muri Amerika ukaba wamubwira akaba yabigufashamo, noneho ukaba iyo wowe kubera ko ari bwa mbere ugiye gufunguza Google AdSense akaba ariho wayifunguriza ko byaba ari sawa. Mvuga ndamubwira ati okay, mfite sister wanjye ubayo kwa data wacu ubayo, reka nze mbimusabe numve niba yabyemera. Niwe nizeye tu, mfite abantu benshi ariko niwe nizeye ko ni inshuti yanjye cyane. Arambwira nta kibazo, ubwo mvugisha uwo sister ndamubwira ati ko nahindi gufunguza Google AdSense kuri ya YouTube channel yanjye yari yabaye monetize, umuntu ari ugiye kuyimfunguriza akaba yambwiye ko iyo ufungurije noza muri Amerika akaba ariho ibaruriwe idasora iri aho ngaho ushobora kunyemerera nkayifunguriza kuri wowe ibintu bikagenda nk'uko nguko ari kuma kubimbwira. Arambwira ati nta kibazo ndabi nabigufasha urumva. Arambwira ati okay nta kibazo, ubwo mbwira Sam ndamubwira ati yabyemeye reka tubikore ayifunguriza muri Amerika. Mu kwifungurizayo tufatikanya nyine guhugira atanga ibyangombwa babishyira muri sisiteme barabiverifayinga. Sibabiverifayinze birarangiye, ubwo ngubwo mu kwa mbere ntangira gukora mfite kuraje ntekereza ko aribwo nakoze nibwo narekuye ikiganiro cya Dorcas. Ikiganiro cya Dorcas cyaje nyuma y'ibiganiro nakoresheje ba Antoine Rutayisire, Papi Creva, nicyo nakoresheje na Tsabi n'abandi bantu bagiye batandukanye. Kwa mbere kabisa nibwo narekuye ikiganiro cya Dorcas Ewana. Dorcas namugezeho ndamubwira ati Dorcas ndashaka kugira ngo dukorane uyu murimo mfasha umpe ikiganiro njye ndifuza ko twakorana ikiganiro. Arambwira ati rwose abantu byaranagoranye cyane kubera ko Dorcas ni inshuti yanjye ariko byaramugoye cyane ko ntawe uri bwa mbere yaragiye gukora ikiganiro turi ari ngenye ari wenyine. Ndamubwira nshaka ikiganiro cyawe wenyine. Arambwira ati dudu ntabwo bishoboka kabisa, ati njye nta n'ikintu cyavamo rwose nta kintu twaganira
cyafasha abantu avuga ati ngewe mpikiganiro ubinyemerere gusa nge ndi kubona ikiganiro cyako dukorana kizafasha abantu benshi arambira ngo firangoye ariko ntacyo ngaho uzavugishe umutware umubaze igihe ni wowe ufite karindire yanjye nyine ni wowe ufite umwanya wanjye munini azaguhereza umunsi ntacyo vuga ngize mpamagaye Clever ndamubazatse Creco Dulcas yambwiye ngo nkubaze umwanya ko tugomba gukorana ikiganiro mpereza gahunda arambwiye ati Dulcas ati Dulcas ni ikiganiro ati Dodo yarakikwemereye ndamubwira ati ntese ubwo urumva koko naza kumubeshyera ntago naza kumubeshyera kevagwa mukana mukwa mukana arambwira ati Dodo nta wewe wenyine akora ikiganiro wenyine ati nguza abantu yabyimye ukuntu bangana ndamubwira ati ngiye yarakinyemereye rero arambwira ati sha niba koko yarakikwemereye ntacyo uzambwira umunsi atuzaza uyu munsi ewana ubwo arawumpereza umunsi mu kuwumpereza ubwo Dulcas turagenda dukora ikiganiro cyiza cyane kuko Dulcas nawe ntabwo yari akizeye ariko ntiyari yizeye ko kubera ko cyari ikiganiro cyo cya mbere yari agiye gukora wenyine kenshi abikoranaga ari kumwe n'umutware turagikora ariko cyanuza nabonaga kabisa ni nako byatanze umusaruro nawe yaratunguwe kubona ibintu byarageze hariya kandi abantu bagahinduka ku byari bimuvuyemo kandi naramushimira Dulcas may God bless you n'ukuri Imana iguhe umugisha warakoze cyane kushyira itafari ku murimo w'Imana ndetse nanjye muri rusange Imana iguhe umugisha may God bless you cyane kabisa icyo kiganiro rero cyabaye ewana nacyo cyazanye bya bindi nyine by'abantu nyine bakora ibintu byo kuri YouTube bibamo amashyari menshi cyane nibwo nahise ntangira kubibona rero ntangira guhamagarwa n'abandi basanzwe babikora urumva nta nubwo nigaragazaga nanone bakambaza ati biti tsini sawa bakampamagara bakambwira tse ibi bintu byacu wabijemo ute ndavuga ati ibi bintu byanyu hase ibi bintu mwaciyeho akarongo ku buryo nta wundi muntu ugomba kubikora ndavuga ati nuko nguko niko namusubije ndavuga nuko nguko ibintu byagenze nuko nguko ngo ku buryo wakoresha abo bari abantu from nowhere tudasanzwe tukuzi muri ibi bintu ndavuga ati nuko nguko nyine niko mubibona niko bimeze ewana ntangira guhura n'intambara mw'abantu mwe ibi bintu buriya nuko abantu wenda babivugaho mukavuga wenda ngo ni prank cyangwa wenda ngo ni ukwiriza n'iki ariko habamo amashyari menshi cyane ariko nkashaka amashyari ahantu ava ngewe bikanyobera ewana kuko icyo genda natangiye none ucana yanjye bagatangira kuripotinga bavuga bampamagaye nari ndi kumwe n'undi muntu ubibamo arambwira ati bro ngo uzibeshye ubonane nabo ngo ibi bintu habamo n'amarozi mwana ngo bibamo n'amarozi bana kuroga ntaze barandoga iki ni iki ati sibyo nkubwiye ndabizinze abantu baroze muri ibi bintu kandi barozwe n'abandi bantu bakora ibintu bimwe nibwo nafashe ikiganiro nkora ikiganiro cya mama Clever na madame Theogene nyakwigendera ndabahuza ewana nacyo kabisa kibanuza kabisa gifasha abantu mu buryo bumwe bundi ko ewa noneho batangira kujya bandi potinga kuko barandi potinga rimwe namaze cyane
itariho nicyo habyamaze cyumweru bambira ngo nkoresha content sitari zanje ubwo natinze nyine ku natinze kubona email YouTube yanyandikiye y'abantu banyandikiye bambira ko bari kundi potting ibi nibi cano yange bayikuyeho nk'icyumweru mu kwikuraho icyumweru ibyo byose mbinyuramo bucece nicecekeye YouTube tura negosia ndababwira ati ngiye nta content y'abandi nkoresha ni byanjye gusa ikintu cyandokoye kikagira nuko ngiyewe nari mfite proof ko nababineretse nuza ubwoko bwa kamera bw'ibiganiro nakoreshaga kuko hari barabibona A1 barabireba basanga ibyo ndi kubabwira n'ukuri content nizanje cyane irongerera garuka cyane mu kugaruka rero nko urumva muri kwa gatatu byandi naherewe kamera kubura ikarohama nkagira accident ya kamera A1 byarangushije kabisa ndavuga ati A1 ibintu birarenze cyane ako nagize umuvandimwe araza arambwira ati bikubayeho birarenze ni ikintu gikomeye bucike intege hari kamera mfite nzajya nyigutiza mu gihe wenda ntari kwikoresha ariko ujye ubasha gukomeza gukora wari uri mu mujyo mwiza kandi byari bimaze kugenda ndavuga toke urakoze cyane ariko ndamubwira ati hari ikindi kibazo mfite reka nacyo ndeba aho byerekeza kugira ngo nongere kubasha gukomeza gukora bya bindi rero twahereyeho byo gufunguza ya Google AdSense ubwo nafunguje ya Google AdSense ibaruriye muri Amerika kuri wa musista wanje ibyangombwa byo bibamo biba verifier biba verification kuko muri nuza rwose kuri Google AdSense hariho yabaye verifier tariki 3 z'ukwa kabiri nibwo yabaye verifier ibyangombwa bye ubwo ngubwo none yigeze hari amafaranga agera kuri Google AdSense $16.20 ni hafa iyo yagejejeho bahita baguhereza permission yo kuba wagira ute wasaba PIN A1 nsabe ubwo nsaba ndamusaba ndamubwira ati none wamereza location yawe bazoherezaho PIN amereza location mukuma location nyishyiramo nsaba PIN ngo bayohereze iverifying nyine ituma ukoresha ya Google AdSense neza full iyo PIN rero bayohereza mu buryo bwibahashe barayohereza kubona namubwiye ati wowe ko yakora ibibaruye bazayikoherereza uhita uyimereza mitimite mbishyiramo tinari ashyiramo amereza adrese ye bazayoherezaho mu kuyimpereza arayimpereza nyishyiramo barahereza noneho mu mategeko bivuga ko PIN ikugeraho nyuma y'ibyumweru 3 ariko ntekereza ko YouTube ikorera muri Amerika ho wenda ntago bisaba icyo gihe ukwezi kwa mbere kuratoboka ndamubaza ati se PIN warayibonye ati ntayo nabonye nsaba indi nongera gusaba indi urumva ubwo harashize ukwezi kwa mbere nsaba indi PIN ya kabiri nabwo bambwira hashira ukwezi ambwira ko nayo itamugezeho ndamubwira ati adresse wampaye niyo yawe ndamwereka ndamubwira ngo reba arambwira ngo niyo okay nongera nsaba indi PIN ya gatatu niyo mategeko PIN wemerewe gusaba ni PIN enye nizo bemerewe kuba bakoherereza ubwo izo iyo PIN ya gatatu barayohereza nabwo hashira ukundi kwezi saa mezi atatu ndamubaza ati se PIN na n'ubu ntagira kugera ati shwida ati ntayo ngiramo ikibazo nongera nsaba indi PIN ya kane ya nyuma ndayisaba mu gusaba indi PIN ya kane nabwo arambwira ngo wapi
nayo yabonye ah ati pinenye zose kuri address imwe ati nayo yabonye sinabigiraho ikibazo nandikira YouTube ndavuga ati ko nsaba pini ntizingereho bite ati ko tubona twamaze kohereza enye ndavuga ati nge ntazo pe okay hayitabaho noze kumbaza ati noneho duhereze icyo bita proof address watanze twoherejeho tuyikoherereze kuri email ubwo mpita mbwira sister ndamubwira ati se ko bansabye proof address wa my proof address niyo kaba ari agafoto cyangwa screenshot ya fakture runaka iriho amazina yawe nyine amazina yawe ariho urumva na address watanze twatanze then bahite bayinyohereza kuri email arambwira ati ngo proof address ngo noza zose fakture zose nishyuriraho ngo nanuza ziba ziriho ngo na amazina bariho ngo na adresse ntazo mbona ndamubwira ati ariko proof address ni ibintu byoroshye ushobora no kureba no kuri contract y'amazu fakture wakwishyuraho yose ibiriho arambwira ati ngo ngiye fakture ngira ngo ntaziba ziriho ndamubwira ati se basi wagize wagiye wenda no ku iposta ahantu ariho hose ukagira bakakwandikira akantu byibuze niba ajyara ku iposta ya ku biro byaho bakaba bakwandikiraho nuza ni ukubereka bagaprovinga ko ari uwo bagiye kohereza pin arambwira ati ntibishoboka ngo ntango fakture ngo agira anyoreza fakture aragize none umwe twaganiraga mu tipe umwe twaganiraga arambwira ati mani niba ari ikintu cyoroshye hano ni ikintu bita proof address ni ikintu cyoroshye cyane pe kuri fakture wishyuraho n'umuriro ujyaho ukareba hasi uhita ubona hariho nuza hariho amazina yawe na adresse yawe aho uherereye mundi ahita arebaho agahita aguhereza nuza ndamubwira kandi ambwira ngo nta mazina yaba ariho arambwira ati mubwira kandi kuri view bill kuri fakture baba bamuhaye harahita hazamo adresse n'amazina ye ndabimubwira bimubwiye arambwira ati ngewe nuza yanjye ngo ntabwo ari njye wayifunguje ngo akawunti ngo nishyuriraho sisiteme ngo ni sisiteme muto yayifunguje ngo pasiwadi ngo ntabwo nyibuka wari kumbwira ku loginge eni ndavuga ati ariko ibyo ni ibintu byoroshye wanakontakita kampani iyo kampani bagahita bakukorera rikavari ya pasiwadi ugahita uyishyiramo bikagira aho ngaho rero niho byatangiye kugira ubwo kwezi kundi ntikwari gushizamo ntibyari bibaye amezi angahe YouTube irambwira ati ntabwo dushobora kohereza pin utaratwohereza proof address ubwo sisitere abara anyandikira icyo gihe ndabyibuka ni nko mu kwa kangahera simbyibuka ariko ndibuka yanyandikiye message icyo gihe nari ngiye gusenga ndikira message ndi mu rusengero no gusenga birananira ncika intege pe aranyandikira arambwira ati Dieudonné ibi bintu ngo reka tubireke ngo ntabyo ngikomeje kugufasha urebe abandi bagufasha ngo njyewe mbivuyemo ngwa mu kantu ndamubwira ngo ubivuyemo ko watangije ibintu waretse tukabisoza kareka kugira kuko iyo ibyangombwa by'umuntu byamaze kuba verified ntabwo amazina yemerewe guhinduka n'igihugu nticyemerewe guhinduka icyo gihe kugira ngo bigire urayisiba iyo Google AdSense then ugafunguza indi kandi
ukaba udashobora kuba wayifunga pin utarayibona kugira ngo ibe verifye verifying nyine muri AdSense. Bimbere ihurizo rikomeye ndavuga ati umuntu wagomba kubikore kubikora n'uyu nguye none arantereranye. Bimbere ihurizo rikomeye ubwo ngubwo nyuma ndamuganiza ngenda babwiza ukuri ko ibyabaye byose ibyo ndi kuvuga ibyo ndi kubabwira byose nuko byagenze nta kintu ndi bwongeremo nta nicyo ndi bugabanye. Ambwira atyo niba ari kumbwira wenda ari nko kunyikiza niba koko ari ukuri arambwira ngo ngo kuki yarambwiye ngo kuki wambeshya ndabwatse niki nakubeshya ati umugabo yabyitambitsemo ntabyo nkomeza kugufasha. Ndabwira se umugabo umugabo nawe turaziranye n'ishuti ko yari agiye vuba agiye muri Amerika vuba nanamuherekeje kuri airport. Ndavuga ati saka kanya niwe ushobora kuba wankorera ibi bintu akabyanga kuba wamfasha icyo kintu. Arambwira ngo yabajije ngo umuntu ngo ufite cano ngo hariya ngo muri Amerika ngo amubwira ko ngo iyo ngo ufite ngo nuzi kwanditseho ngo Google AdSense kwanditseho ngo kuko ngo muri Amerika hano ntisora ngo iyo kwanditseho ngo icyo bita ngo tax return ngo ya buri mwaka ngo ntabwo igaruka ngo kubera ko uba ufite business ngo idasora ikwinjiriza. Ndamubwira ngo mu kuri kw'Imana ibyo bintu ngiye ntabyo narinze kandi ntekereza ko iyo mba mbizi niba koko ari ukuri ntabwo ari byo byo kuza nari kuvuga ngo njye kubikorera kuri wowe. Wapi ntabwo bishoboka. Arambwira ngo nuko nguko umugabo niwe kibazo. Umugabo ndamwandikira ndavuga ati wenda ni umwe wenda abagabo usanga wenda ashobora umugore ashaka gukora ikintu kuko yari yabikoze nyine ataraza. Ndamubwira ati se papa kana nakunza nijijishije kugira ngo bitagira ikintu kinuza nyine urumva numvaga ko ikibazo ari we. Ndakira ndamubwira ati wambabare ko sister yandakariye byagenze gutya na gutya wambabare ukamusabira imbabazi tugakemura ikibazo nk'abavandimwe biramfungira kuba ntazongera gukora kubera ko nuza itari verifiye mumfashe mumpereze iyo proof address then tugire gute ito verifying. Umugabo arambwira ati aramuvugisha aramubwira ati se ngo kwambwiye ko mwabikemuye avuga ati twabikemuye ndavuga ati ntabwo twabikemuye. Ndamubwira ati wamfashije ukamumbwira ko ari umutware we mukabyoroshya urumva nari ndi kubyoroshya nyine naciye kunuza mu mpande mu rundi ruhande. Arambwira ati Dieu donné ibi bintu ngewe nari mbizi ati oya ati se mwabikemuye ni ngewe wakubaniye cyangwa niwe. Ndamubwira ati oya si ngombwa byo kwitana ba mwana reka turebere hamwe ikibazo tugikemure kuko kubikemura gutyo ntabwo ari bo muti kubera ko niba nuza imwanditseho n'ubundi icyo ari kuvuga cyabaye ikibazo ntabyo bikuraho kubera ko ibintu biriho niwe bimwanditseho sibyo rero nareke tubikemure ampereze proof address tubone pin ubundi mbashe kuba na verifying dukureho amafaranga nitumara kuyakuraho njye nemeye guhita nsiba iyo Google AdSense bikareka gukomeza no kumwandikwaho. Arambwira ngo ibi bintu wibinzanamo njye nta kibazo bimbifiteho niwe ugomba kuguhereza nuza akabikora njye nta kibazo mfite. Ewana ndavuga ati ntaribye kumugabo ambwira ko ati ibintu ngewe ntabwo rwose wibinzanamo njye ntabyo narinzi ntabyo nzi
ubwe muzagire muganire nge nta kibazo mbifiteho mubikemure. Ndavuga ati ikibazo ariko nuko atari kubasha kubyumva byamaze kuba verified ku mazina ye kandi ntabwo amazina ahinduka. None icyo umuntu akeneye ni ukugira ngo none icyo kibazo tunagikemure nk'abavandimwe nge nemeye guhitanya nyisiba ikavaho ikareka gukomeza kumwandikaho. Kandi ntekereza ko niba ibyo bibaho ibyo yambwiye umuti wo kubiteramo uko hariya ntabwo ariwo muti w'ikibazo, kuko bizakomeza babone ko hari inuzi mwanditseho ko ibyangombwa bye birimo kandi babone ko hariho n'amafaranga. Rero icyiza ni uko yamfasha igihe nuza tukabikora nk'uko twabitangiranyije tukabirangizanya, noneho ikibazo tukagikemura kikarangira, nkahita nyisiba kuguha sensi nkaba nafunguza indi. Arabyanga, noneho bigeraho nkajya mumwandikira ntansubize, nkajya umuhamagara ntamfate. Ewana bimbera ihurizo rikomeye, ubwo urumva byagombaga ntarabona iriya pini kugira ngo mverifayinge guha sensi biraninye, urumva ntabwo nakomeza gukora kiriya kibazo kitagomba kitararangira. Nkajya muhamagara ntasubiza. Ewana numva ngize agahinda gakomeye cyane, ubwo urumva icyo gihe ntabwo naramuhamagaraga ntamfate, namwandikira ntasubize, ubwo connection yose ibivuyeho. Ndavuga ati uyu muntu koko, ubwo ngubwo banga kumereza proof address ngo banyereze pini. Nihagira undi mu sister, hari umu sister w'inshuti yanjye nawe yayo ndabimutekerereza, arambwiye ati se ko ibyo bintu ari ibintu byoroshye, kuki icyo kintu proof address ni ikintu cyoroshye kuba yakiguhereza ibintu bikarangira. Ubwo ngubwo arambwiye ati reka nge ngufashe igishoboka cyose ndebe. YouTube igusaba ko ni pine nyuba wemerewe, nsaba kugira ngo ewana bijya mu rubanza baragira iki ibintu byinshi cyane. Noneho mbasobanura impamvu baza kuyumva bongera kumpereza ntuze gusaba indi pine ya gatanu. Ewana ubwo ngubwo mpita nshiramo ya adresi ya wa musister kana namuvugiye rwose, Imana imuhe umugisha yaritanze. Divine may God bless you, Imana iguhe umugisha pe waritanze ndabibona mu buryo bwose. Ubwo ngubwo ari ampereza adresse ye mbanyishyizemo mu kuyishyiramo mu minsi ine gusa yaramaze kumbwira ati pini bayohereje nayibonye. Ndavuga se undi yamaze amezi ane ntegereje ngo ntiraza, undi we bimusabye iminsi ine gusa arayinyoherereza mpita nyishyiramo iba verified gutyo. Numva nduhutsemo. Ubwo ngubwo hagombaga gukurikiraho indi step yo gutanga ibyangombwa kugira ngo barekure amafaranga. Hari amaze kugeraho amafaranga menshi cyane. Nanubu ndayareba. Kareba kumwe Mose bamweretse ati dore kanana ariko ntabwo uzayigeramo. Aha ubwo ngubwo uwo musista divine abaragize dufata umunsi turagira tutanga ibyangombwa bye. Mu gutanga ibyangombwa bye arabitanga, baratubwira ngo ibyangombwa muri kuduhereza ntabwo biri guhura n'ibyo mwaduhaye. Baratubwira ati kugira ngo turekure aya mafaranga nuko ugomba gutanga ibyangombwa watanze mbere, kuko ibyo uri gutanga ntibiri guhura n'ibyo watanze mbere. Wampaye ibya mbere hajemo ikibazo, yarantereranye ambwira ko yabivuyemo. Ndavuga ati rero
uyu muntu arambaniye mu buryo bwose. Ubwo icyo gihe pini nari nayibonye naramwandikiraga, nagize agahinda kenshi cyane, ndababara cyane, ariko cyane ugera naho nababaye rwose, navuga atari kubundi mani ibi bintu wanzanyemo uranantereranye koko. Nijoro yanyisangira ambwira ngo mu bintu nagusezeranyije, utangira ibi bintu nagusezeranyije ko uzagenda mu nzira itarimo amahwa, itarimo ibibazo, sinabikubwiye mbere utaranatangira? Ndavuga ati yego. Mu rugendo rwose sitwagendanye? Ati yego. Mu mezi agera kuri ane atanu nari maze nkora, sheni yari igeze mu bihumbi cumi. Ushobora kubifata nk'ibintu byoroshye, ariko ku bwanjye ni ikintu gikomeye. Nanashimira Imana, nanashimira abo bantu bose bayikoze. Niba uzi ko wakoze subscribe kuri sheni, may God bless you. Ni ukuri turakomeza. Ubwo mbonye pini numva ko nkimukeneye, nkifite agahinda nkagira sister mukuru rero, we akunda kumpamagara kenshi, ge niyabona ntavuga ntaheruka kumuvugisha arampamagara. Nibwo bwa mbere yari yumvishe mubwiye ati, yarambaje atumeze ute, ndamubwira ngo ndababaye cyane, ndababaye cyane. Nibwo kuva n'umuvandimwe wanjye tuvukana, ariko nibwo bwa mbere yari yumvishe mvuga iryo jambo, bihita bimutera ubwoba. Wabaye iki, byagenze bite? Ko ari bwa mbere nakumva uvuze iryo jambo. Ndavuga ati nsengera nta kindi. Ndamubwira ati wampemukiye n'uyu nguyu, gutya na gutya, ndabimusobanurira ati n'uyu kuko aramuzi. Aratungurwa ko mwari inshuti cyane, niwe wagukorera ibyo bintu. Ndavuga nuko byagenze. Ndavuga ati ibi bintu birarangira, ubwo ngubwo mbonye pini bansubije uko nguko nyine, ko badashobora kurekura ayo mafaranga, ibyo bintu ntabitanze. Noneho naramuhamagaraga, ntabwo yari akimfata, mutuma kuri murumuna we, ndamubwira ati se wambabariye ukamumbwirira ko ubu nabonye pini noneho akamfasha, ko bambwiye ko amafaranga badashobora kuyarekura kubera ibyangombwa bye biri muri sisiteme, byamaze kuba verified kandi nta bindi bintu byagira, niwe we bwe wenyine ugomba kumereza icyo kintu tukabikora, bakarekura amafaranga ahita siba iyo Google AdSense. Ewa murumuna we aramuvugisha, aramubwira ati ibyo bintu nari nzi ko byarangiye, sinkeneye ibintesha umutwe. Umuntu araza arabimbwira, ndavuga ngo ewana, ubwo nuko nguko byagenze, arambanira kabisa. Ubwo ngubwo nkagira sister nkurikira wundi, we baranavugana nawe aramuzi, aramwandikira kuko ewana byarambabaje cyane pe cyane. Aramwandikira aramubwira ati se kanaka, kuki uhemukiye umuvandimwe? Wamubabariye mukamufasha, ikibazo mukagikemura nk'abavandimwe, bikarangira ko nta mutima mubi abifitanye, akeneye ko ikibazo mugikemura, wamufashije kabisa, ibintu bikarangira ko n'ubundi mwabitangiranye. Yamubwiye ibi, yanyeretse ibintu baga yamwandikiye, mbona mubwiye ibintu bitandukanye n'ibyo ngiye yambwiye. Ndumirwa, ndavuga ati rero ibi bintu bishobora kuba biri mu rundi rwego, njye ntabasha no kuba ndi kubifata uko birenze uko njye ndi kubifata, wari kubifata ari ibintu ewana biteye ubwoba pe. Ndamubwira ati ok, ubwo ngubwo rero uyu muntu agize ute? Arampemukiye. Ndatuza ndabyakira, ndavuga ati urampemukiye pe,
uzumve ko wampemukiye cyane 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 pe na nubu rwose amafaranga ariho Google AdSense yanze no Google AdSense none banze ko ntabambiye ko ntashobora no kwisiba ayo mafaranga atagize ute atavuyeho kuko batekereza ko haba ari nundi muntu ugiye kwisiba wenda atariyo ko nta muntu ushobora kwanga kugira ute gukuraho amafaranga ngo ayisibe amafaranga ariho ubwo amafaranga azanamaraho n'imyaka ijana urumva kugeza icyo gihe ibyo byangombwa bye byagiye muri systeme tubitanze none ngendana namubwiye ndamubwira tse base niba wenda ari byo bintu ndo rukuvuga ngo by'imisoro nibiki njyewe noneho fasha dukemura ikibazo sibyo amafaranga abone tuyakureho njyewe nemeye ko uzatwara 50% ku ijana nkatwara 50 nawe ugatwara 50 ugatwara kimwe cya kabiri nanjye ngatwara kimwe cya kabiri nta kibazo ariko dukemura ikibazo nk'abantu batangiranye ibintu arambwira nabyo ngo wapi mbona ko rero harimo akantu ko guhimana cyane katagize icyantangaje rero kinakomeye ni ukuntu nabajije undi mu tipe ko nashatse kumekera nshobora mbonye ibintu yandikiye umusista nkurikira mbona ko harimo indimi nyinshi z'utuntu tugiye dutandukanye mbaza umutipe ufite channel nawe uba muri Amerika bamwita Serge Seba inshuti yanjye ndamubaza mubwira ibyo yambwiye kugira making sure ndabimusobanurira arabimbwira arambwira ati reka reka ibyo ntabwo ari byo ndavuga ati okay ntago ari byo namaze cyangwa urindabwatse none ngiye sinkoresha channel sinkoresha sifite YouTube singiye ibyo bintu mubwiye ngiye ntabwo ndabibona so bigenda gutyo ndavuga ati rero nta kundi ubwo byagombaga kuba nta kubura Google AdSense igomba kugira kujya email igomba kugira Google AdSense imwe ntago igomba kugira Google AdSense ebyiri ubwo rero nara byagenze gutyo ndavuga ati rero ubwo ambani akazi niki mpita nshaka rero uburyo nahita nongera gukonekta gutandukanya iyo Google AdSense na shene ngashaka indi nkaba nayishyiraho so rwose nazareba ikintu rwose nta iracyariho rwose n'amafaranga aracyariho kugeza igihe uzahindura imitekerereze ukumva ko ari ibintu byoroshye uzagira wagira amafaranga tukayakuraho sa urebye rero muri urwo ruhande rw'ibyo bintu byose umuntu yanyuzemo nibyo ngibyo muri rusange byari bitumye mara icyo gihe cyose ntabasha kongera kubahereza ibiganiro uko bikwiriye niyo mpamvu nari nirinze kugira ngo ntaza n'ibindi biganiro mubashe kuba mwabo batuye ibindi biganiro maze andi mezi ntakora muri abantu nubaha kuko ibyo bibazo nabinyuzemo shene igeze ku 10,000 igihe maze ntakora hiyongeye 3,000 ntari gukora Imana ibaha umugisha cyane cyane kabisa twongeye twagarutse ubwo tugomba gukora nk'ibisanzwe Imana ibaha umugisha kandi ntanga conclusion kuri iki kiganiro guhemuka ntabwo ari byiza ntabwo ari byiza tujye tugendera mu kuri apana guhemukirana kimwe n'abantu dukora bimwe bino bintu bya content creators abamo amashyari pe cyane no kurwanana cyane ariko sinza aho biva katazahoraho ntabwo gakwiye kutwambura ikizahoraho aya ni amafaranga ava ahantu tutazi ni nk'uko ashobora kwifunga mu buryo tutazi so rero nta mpamvu yo kugirirana amashyari n'ibiki kuko ibintu tuba dukora nta n'ubwo aba ari bimwe pe Imana ibaha umugisha kandi ikomeze kubagenderera may God bless you
nkuru nziza.